Aha nuko twinjiye rero bakunzi b'Intare official turaje nanone nkuko twababwiye tubazaniye amakuru ni amakuru kugeza amagingo ya nyuma ya saa sita ariko kandi tugusuhuze wowe udukurikiye aho uherereye aho ariho hose ushobora kuba udukurikiye uherereye mu gihugu cy'u Rwanda turagusuhuje kandi tuguhaye ikaze muri aka karere muri rusange ubwo turavuga igihugu cy'u Burundi Uganda ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye mwese turabasuhuje. Hanyuma tukaba dusuhuje abadukurikira muhereye ku mugabane wa Amerika, mugabane wa Aziya, mugabane w'Uburayi, mwese tubahaye ikaze. Ariko kandi niba udukurikira uherereye hakurya y'inyanja ngari, wowe twadukire muri comment tubwire aho udukurikira uherereye. Tugiye kugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye ndetse turagaruka ku mirwano ikomeje mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ntara ya Kivu y'Amajyepfo kugeza amagingo ntabwo byoroshye, nyuma y'ubusahuzi bw'ibitaro bya Nyantende kugeza amagingo aya ngaya yo bita societe civile ikomeje ni sunwayo ya Momosho ikomeje gutabaza ivuga ko umutekano muke gusa bahasahuye bahamenyekanye kuko hari bamwe muri bo bishwe ubwo bari muri izo operasiyo zo gusahura imiti ndetse no gusahura ibikoresho byo mu bitaro. Turaza kubagarukaho abari bo bamwe muri bo bitabye Imana ndetse abandi barakomereka baje kuba bavuga abari bo muri rusange. Turaza kuba dusimbukira ku mirwano ikomeje hano muri axe ya Kabare ni mu nkengero n'ubundi zaho Nyantende. Turababwira uko bimeze hanyuma tuze kwerekera muri teritwari ya Masisi turebe naho imirwano twari twavuze ko muri axe ya za Showa urugamba rwari rusa nkaho rwahagaze nkuko imboni yacu yatubwiye ko muri biriya bice badakunze biriya ba Wazalendo yakoresha irwana iminsi ibiri yikurikiranya. Turaza kureba impamvu batajya barwana iminsi ibiri bikurikiranya, turaza kuba tubigarukaho. Uyu munsi rero bubuye imirwano yakomeje. Hanyuma muri teritwari ya Rucuro naho turaharebera hamwe muri Binza ni imirwano yatangiye ku munsi w'ejo mu nkengero n'ubundi za Parike Nationale ya Kahuzi-Biega ariko kandi muri iyi lokalite ya Giseguru turabirebera hamwe turebe uko situation ihagaze kugeza amagingo aya ngaya. Ariko kandi turaza kuba dusimbukira ku makuru ya politike na diplomasi turebe coalition ya Joseph Kabila Kabange, Moise Katumbi ndetse n'abandi bakomeje kugenda ngo babiyungaho bavuga ko ngo bo bashyigikiye ibijyanye n'ibiganiro bya Senko ngo ariko ngo ibijyanye n'ibiganiro bya Washington byo ngo ntacyo bishobora kumara ngo dore ko ngo ari iby'igihugu ku kindi ngo kandi ibibazo biri indani mu gihugu. Ibyo byose murumva ko tugiye kugenda tubigarukaho muri rusange. Ariko kandi nk'uko muri kubibona ndi hamwe na mugenzi wanjye inshuti yanyu cyane ni Clever Bemba, tugiye kubana muri aya makuru turi buze gusesengura ingingo ku yindi kimwe ku kindi tureba uko situation zimeze muri axe zose. Bwana Clever Bemba ndakwakiriye. nanjye ndakwishimiye, reka nanjye mbasuhuza abakunzi bacu bo ku Ntare official. Ariko mbere yo kugira icyo mvuga reka manze nagira correction. Bavuze ngo muri Binza ngo ni mu nkengero za Parike Nationale ya Kahuzi-Biega. Ni Parike Nationale ya Virunga. Yes, navuze Kahuzi-Biega. Burya abantu tujya twumva akantu kabaye akaherere gake kurusha iby'isi. Ukurikiye ashobora gutekereza ko wenda ari ukutahamenya ariko wenda mbyitiranyije bayita ngo hari umwarimu watwigishaga aratubwira ngo ni abscisilingua. Abscisilingua ni erreur de vitesse cyangwa kuba umuntu afite byinshi bimurimo watekerezaga bimwe ukibuka Kahuzi-Biega muri Sud Kivu naho Mariko na Virunga birahangaha muri Kivu y'Amajyaruguru. Yego nanjye reka ngushimire, urakoze kunyakira Bwana Macacari kandi ndakubwira yuko uretse ikibazo cy'imbeho, ikibazo cy'urugendo, ikibazo cy'umuhanda mubi acitse umugongo. Reka manze nanabwira abakunzi bacu nabonaga nk'umuvandimwe uko mu kare azagahira bamwita Jacques Rwamahungu. Uriya ni umuvandimwe ndamusuhuje. Reka mboneyo no kumubwira ariko nshaka kandi n'abandi bashaka Clever Bemba nimero ni 079 yego 8 25 8 30. Reka nyisubiremo kugira ngo bayumve neza. 079 8 25 8 30. Nuvuga ngo Bwana Mzee Rwamahungu w'Igahira, iyo nimero wambona tukaza kuganira n'ibindi tukwisanzura inbox kabisa. Reka ngushimire kuko ukomeje gukora comment. Hari undi muvandimwe nawe witwa umuvandimwe udukunda cyane witwa uri mu ngoma
uri mu ngoma Geve aho uri ndagusuhuje uriya turanabana no ku rubuga ku rubuga rwose turi kumwe Abari hari stand undi by, muvandimwe tumutuje wacu twitambukira. uwo muvandimwe wacu agurisha ibijyanye n'intebe ibitanda n'ameza n'utubati nariya muri za Kigali ndumva ko mu minsi izaza tuzatangira kumukorana publicité atangira kumukorera publicité kugira ngo ibicuruzwa bye donc ngo akatagaragaye nikabona iki umuguzi kandi ngo umukobwa ngo yitwa Benjamin Freddy utagira umuranga ngo yaheze mu nzu kwa nyina nuwa ngo Benjamin Freddy aho ngaho ku Gisozi turagusuhuje nawe abandi bakunzi bacu bari mu bihugu bitandukanye abari Burungu abari Kicanga abari Mweso abari Rubaya abari Ngungu abari Kabare ari Katana Walungu abari muri Amerika nk'uko abisuhuje bose turabasuhuje abari Bunagana mbifurije gukomeza kugubwa neza amakuru yacu rero bwana Macacari ni menshi wavuze amakuru uvuga ari muri Kabare za Mudaka ariko hari andi makuru urabona ko mu 2023 yakomeje gukora imihanda FRDC uriya guverineri General Major Evariste Somo Kakule nawe yamaze gutegura nawe ibindi bikorwa byo gukora imihanda ntabwo turibagirwa kuvuga kuri Uvira ndongera nyivugeho kuko Uvira ni Uvira hari abavandimwe bamwe ati ngo ariko ngo Bemba ngo kuri Intare Official ngo twabateye inkunga muri rugamba rwo gufata hariya mukazaba muriyo ubona Macacari tugiye kubyigaho yego turaza kubabwira turi muri magroup atandukanye dufite Macacari Official Macacari Top Kivu dufite Macacari Top Kivu dufite les amis de Clever Bemba Intare Official aho ngaho hose dufite abantu bari muri groupe turaza tubabwira uko bimeze ariko reka tumanze twabwira ku bijyanye n'imirupuko no ku bijyanye no kumanuka turi kwigira Uvira byo ibyo ni bigomba kubaho uko byagenda kose uko byagenda kose mama Mado muri Belgique uri gutegura itike yo kuzadufasha kugira ngo tujye Uvira abandi bakunzi bacu abitwa ba Emmanuel bari muri Amerika abitwa dufite n'abandi bitwa ba Jacques uri muri Afurika y'Uburengerazuba abo bose bo muri gutegura dufite n'abitwa ba Bemba ubona ari muri Kenya reka musuhuze ni umurundi hari n'abandi dufite ba Julien abo bakunzi bacu bose Ingabire Josiane aho muri gutegura kugira ngo urugendo rwacu ruzabe neza ariko tuzababwira uko byitwaye Macacari babwira ko update update ndetse twihuse cyane ni imirwano ikomeje muri territoire n'ubundi ya Kabare ariko kandi hari ibyo nari nibagiye kubabwira ariko hano hari akantu hariya muri Kabare bari bacakiranye reka abantu bakumve uburyo bari bacakiranye mbere ya byose labda wanakutana na bomba musikie tu wanakutana na mabomba Mubumbu kabisa ngo barahuye hapa mubumbu musikie sasa musikie urumva rurimo rurasekerana aho ngaho musikie sasa niko hapa Mudusa ku masomo niko pale Mudusa ku mashuri wanakutanana pale sawa Yes, urumva ko ahangaha niho rusakiraniye kwari kugira ngo abantu tubabwire batajya bagira wenda ngo ni ibintu biba bitariho nukuvuga ngo mama 23 isakiranye n'abazarendo ari za Mudusa ku bari ku Mudusa ku mashuri ariko aravuga aho basakiranye n'ubundana ni muri Kabare yego ni mu duce n'ubundi twa Mudaka cyane cyane aho bita Mubumbu nkuko mubyumvise muri audio ariko bivuga ntabwo ari kure cyane na za Katana ntabwo ari kure cyane na Katana ariko kandi hakaba hatari mu birometero birenze 7 cyangwa se 6 na Parc National ya Kauzi Biega ndetse mu gace ko ku ruhande nako kitwa Kajeje nako karimo harumvikana amasasu ni muri aya masaha ni breaking news na murumva ko bitandukanye nuko twari turi kubabwira kuko ku munsi w'ejo imirwano n'ubundi yari yabereye hariya mu duce turi mu nkengero ya hariya muri Kabare twagiye tubera aho bita
muri kara Kirunga aho bita n'ubundi hano Mudaka n'ubundi na Bushwira. Ubu ngubu rero noneho hari Kajeje ndetse na Mubumbu biza amagingo ya niho hari kubera imirwano. Ku munsi w'ejo twagiye tubigarukaho hatwitswe ibirindiro byinshi bya FDLR n'ubundi ziri kurwanira hariya. Amakuru ahari nuko hari FDLR ngo nazo zariye Karungu hariya muri kara gace ngo ntago ziyoroheje ngo muri bwa buryo bwa Wazalendo. Twabivuze tugitangira iyi mirwano tubabwira ko ari FDLR yashyizemo imbaraga kuko ubusanzwe ubundi Wazalendo barazaga bagakubitwa bagahita birukanka. Ubu ngubu rero noneho bari guhagarara byo bagahangana, mu by'ukuri bigaragaza ko bari kurwana ku rwego ruhambaye ndetse n'ikimenyimenyi. Akaba ariyo mpamvu mwabonye umuvugizi wa FARDC yabitangaje akavuga ati ngo ma defense yacu ati yagabweho ibitero ati muri territoire ya Kabare. Ukibaza ukuntu ama defense yawe yari muri Kabare yari hehe, umuhanda hehe na hehe, kandi imirwano ikaba iri kubera n'ubundi muri turiya duce. So turaza kuba n'ubundi tubirebera hamwe. Hanyuma bwana Clever Bemba ntarava ahangaha no muri Warungu ngo harimo harumvikana amasaso cyane cyane muri axe n'ubundi urareba hari uduce tumwe dusa nkaho tujya kwegera Nyangezi, naho harimo harumvikana amasasu ko Nyangezi answa ubwayo iri sekirize nayo mu 23 nubwo inkengero zayo zari zayigabweho igitero, ariko mu nkengero zayo haracyumvikana amasasu kuko kuva bagaba bya bitero ndetse bari hamwe n'abamercenaires bagakubitwa ku rwego rudasanzwe. Ubu basa nkaho bagenjeje make, imbaraga bateye bari bafite sa nkaho zagabanyutse bwana Bemba. Imbaraga zabo zaragabanyutse mu buryo bwuzuye, ahubwo bwana Macacari ikintu kigaragara cyane ye nashaka kugira ngo tumanze twavuga gake kuri ino avancement ya mama 23 n'ubundi bakomeza kuvuga ko iri gukomeza kwerekera ari hejuru mu misozi muri Haut Plateau ndetse na Moyen Plateau ndetse kuri ya chaîne de montagne ya Mitumba. Noneho muri aka kanya bakavuga ko intare za Sarambwe, ngiye nakunze kujya mbivuga kavuga ko intare za Sarambwe zishobora kuzinjira muri Uvira zitera intosho. Abandi nabo bakavuga ati uvuye hariya muri Plaine de Ruzizi kugira ngo uzagere Uvira harimo plus de 75 km, kandi iyo 75 km ishobora kubifasha ku gice cy'u Burundi. Bamwe bakavuga ati impamvu mama 23 itari kwa avansa muri iriya nani muri route nationale numero 5 yego plaine yose muri plaine yose ati ni ugutinya hakurya. Abandi bakavuga ati hakurya ni mu kindi gihugu ni mu Burundi. Abandi bakavuga ati imbere yaho harimo Katanyama zifatanyije n'Abarundi. Abacanshuro bona ngo bongera kugaruka muri Plaine de Ruzizi, babacanshuro bamwe barakibereye hehe muri Uvira. Ukabona ko bari muri Uvira kugira ngo bazaze n'amasezerano bari kugirana na guverinoma Kinshasa ko bitari byashoboka, bisaba kugira ngo bamanze bakumvikana. Ukabona ko intare za Sarambwe zamaze kwavanza. Mu kiganiro makuru twakoze mu gitondo nakubwiye ko afande General Makenga, afande General Bodwe, afande General Byamungu, afande Colonel Nsabimana ndetse na Colonel witwa Kanyamibwa. Kanyamibwa ni umunyamurenge burya aya Kanyamibwa ntago ari umunyamurenge. Naho byinshi we agomba ko we niwe ariko bose bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, bose ni abanyarwanda muri rusange, ntabwo ari abanyarwanda n'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda n'abarwandafone. Colonel byinshi, Colonel Kanyamibwa, abo bose bamanutse n'ubwo ngo bigiriye muri teri. Ubona yuko urugamba rugiye gukomera. Noneho n'ikindi bakavuga ko intare za Sarambwe zamaze gushinga ibintu bimeze nk'ibiradari biri gukontorora hakurya kwa Mikeke. Ukabona ko abo kwa Mikeke nabo bashinze ibindi bibunda babitunga muri Kongo, muri Uvira doka bitunga hariya hejuru ya Plaine de Ruzizi. Ubona ko bari kubitunga basa no bashaka kubombarda hejuru, ariko ukabona ko mama 23 iri hejuru yabo, iri mu bushorishori, iri mu bihorihori byabo. Doka ni ukuvuga ngo yagiye bamanukiramo ishaka yagiye bamanuraho amabuye ifata ikibuye isunika igenda ibagwaho ibakura muri Plaine de Ruzizi. Ukabona yuko iyo ni imirwano navuga ikomeye, ariko ukabona ko hari icyo kinababo plus de 75 km ubera muri Plaine de Ruzizi kugira ngo uzagere Uvira ku mupaka wa Kongo cyangwa se no kuri Tanganyika. Wenda tuvuga kuri Tanganyika wenda aho ntabwo twavuga kuko Tanganyika bugira hirya ya Uvira,
kandi Tanganyika burya abarundi bafite akantu gatoya kereka ntuza Tanzania ahubwo kuko ntago abarundi bafite akantu kanini gusa bayifiteho bashobora kudoginga bavuye iwabo batanyuze Uvira bagaca mu mazi bakagera za Baraka ariko no hejuru ya za Baraka n'ubundi ni hejuru muri za naho ni urumva ni mu misozi, ni ukuvuga ngo ni muri iyo misozi irimo 23. wenda nubwo abarundi barimo ubona yuko bitoroshye. Ahangaha bakavuga yuko intare zasarambwe n'ubundi hariya muri kariya gace za baravuga ngo ni akahe gace za Katogota za Ruvunyi ndetse na za Sange, hari aho bajya bagenda bakabona niba ari hariya ngo hari Rubarika, bakavuga hari uruganda rw'ibisheke rwa Sikireri, aho hose bagenda bavuga bakavuga ko intare zasarambwe n'ubundi zishobora kuba zamaze kuyigota, nubwo abantu benshi bavuga ati Uvira Tombe ariko bikurikiranye n'ibimenyetso, kuko ku bimenyetso bihari Bwana Machachari nuko hariya bamaze guhunga, bakomeje guhunga ndetse n'ubwoba bukomeje kugenda bubaranga bitewe ariko ubundi ngewe rimwe na rimwe mbona ko hari ukuntu bo ubwabo usanga bo ari bo ubwabo bitraumatiza. Hari ukuntu bitraumatiza, babona imodoka ebyiri za M23 ugasanga bapanitse bavuze bazamuye, ariko nabo ubwabo ugasanga bo ubwabo inkuru zabo ubwabo nibo baziripurira biripurira inkuru zabo. Nk'urugero nkanga mu kanya nasomaga ngo no Uvira les éléments FARDC s'entraînent avec les mercenaires colombiens pour rendre en poussière les Rwandais qui se trouvent au Congo. So unga inkuru zabo ubwabo nibo baziripurira, amabanga yabo ubwabo nibo bayimenera. None babona mu 23 yo mwibanga wenda ryayo cyangwa se mu kazi gasanzwe bamanuye nk'imodoka ebyiri cyangwa eshatu zirimo abasirikare, nanone ugomba baripuyatire kadate les Rwandais renforcés ati ya de Rwandais vont passer à travers Kamanyola d'autres je sais pas, ugasanga bo ubwabo nibo bari kubigira ute, nibo bari kubidramatiza ndetse bakaniterana cya gihunga gishobora kubavira mu itsinzwe. Yego hano urabona ko ku makuru ariho nuko Wazalendo FRDC imiryango yabo bari muri Uvira bamaze kubahungisha, bamwe babohereza Bujumbura abandi berekeza za Baraka. Nukuvuga ngo uriya guverineri w'intara Kivu y'Amajyepfo uri mu buhungiro Jean-Jacques Sadiki Purusi yamaze kwimura ibirindiro cyangwa yamaze kwimura ahari ibiro by'intara ya Kivu y'Amajyepfo biri mu buhungiro muri Uvira, yamaze kubijyana mu kindi gihugu. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza yuko ari cyo bari gutinya. Abacuruzi bakomeye bahariya bakomeje kwivanamo bakajya mu Burundi, abakandi bakerekeza muri za Kalemi, ndetse hariho n'abari gutoroka imiryango yabo bakohereza muri Bukavu. Kiliziya Gatolika murayizi ni kiliziya ikomeye, ni ukuvuga ngo bamwe mu bakomeye ndetse n'ibikorwa remezo bimwe na bimwe yaba amakantine y'abapadiri ndetse n'ibindi biri hariya muri Uvira biswa rero diocese ya Uvira. Kandi murabizi yuko Uvira yigeze kuba chef ya province cyane, niyo yabanje kuba icyicaro gikuru cy'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Nego nuwo ngo na bya bikorwa bimwe biremereye bya Kiliziya Gatolika ari muri Uvira bisa naho byahagaze kubera panike irimo. Abarundi barimo nabo ubona bari bagiye bazana n'imiryango yabo bamwe na bamwe kugira ngo babashe gukora ibikorwa nakwita ko ari nk'ibikorwa by'ubujura cyangwa se uburyo nabivuga, nabo ubwabo batangiye kwivanamo imiryango yabo iri kuvamo. Tukavuga ko Uvira adanje ngiye ngomeza kubivuga, nubwo tubona ko ari icyo kintu navuga kiremereye cyo kuba ngo 75 km ku mupaka, ariko bamwe ubundi mutunga n'imbunda, bamwe bakakurasa gutya nawe kabarasuta, ubundi mugakora communication, ubundi mukarasana. Icyo mugomba kwirinda ni ukwirinda kugira ngo mwambuke umupaka, ariko mu gihe cyose Uburundi buzarasa kuri M23 ntabwo M23 izabyihangana izabarasa. Ntabwo bibaho, amategeko mpuzamahanga arabikwemerera yo utewe n'ikindi gihugu. Kandi buriya iyo tuvuga kuri M23 niba iramutse iri hariya muri Uvira arega ibiri iwabo, Burundi buramutse bukoze riposte kubarasaho nabo bakayirasaho, ntabwo byakwitwa kurengera amategeko mpuzamahanga. Ahubwo ikindi kintu benshi batekereza baravuga bati ese M23 ntabwo yagira itya kugira ngo itage gasopo. Wenda ni bamwe mu babitekereza, ariko bakavuga bati igize irya ikamanuka igakubita Uvira yashaka kongera ikavamo, ati ni nacyo gishobora kwereka
Rega hari nk'ibintu benshi bari kujya bagenda basesengura bakavuga ko Kongo itabihereza agaciro cyane cyane ko M23 yagaragaje igipasitoro gikabije ndetse kinarenze, niba nakita niba ariko diplomasi ikinwa ngewe simbizi. Urabona abasirikare bangana kuriya bari bafatiwe mu mujyi wa Goma ukemeruka bakabarekura bakagenda. Urabona ingabo za SADC zari zafatiwe hariya zikagenda. Urabona byinshi byagaragajwe na M23 kuva muri Walikale n'ibindi. So ukabona ko leta ya Kongo yo nta n'akantu na kamwe yigeze ikora kugira ngo igaragarize M23, ukabona ko ari nka M23 igaragaza yuko yo ubwayo iri guhendahenda leta ya Kongo. Benshi bakavuga ko ari diplomasi, yego nibyo turabyemera, ariko bamwe bakavuga ko ngo biba birenze cyane, ngo ntabwo byakagombye ngo kugera kuri ruriya rwego. Bagombye wenda no gufungura wenda na bangahe baye mu M23 muri bariya wenda 700. Yes, urabibona wenda M23 turawitana umutwe witwaje intwaro kugeza amagingo yanga ariko ufite igice kinini kandi ufite guverinoma nziza babanye neza n'abaturage kurusha uko guverinoma ari ibanye n'abaturage, kugira ngo wereke ko guverinoma Kinshasa yo M23 idakeneye imirwano nuko yabaretse bariya bakagenda. Yari bafite ububasha bwo ati mugumanga, ariko kuko bahungiye muri UN baragenda bajya muri MONUSCO tena baza gufatwa na Croix Rouge. M23 yubahirije amahame mpuzamahanga y'intambara. So Kongo ibarusha ubwenge. Ikintu cya mbere kigaragara kuri M23 sindi umuvugizi wayo, ariko nuko hari byinshi byo yubahiriza guverinoma ya Kinshasa itubahiriza. Ifata abarashwe ikabavura, abifashe matekwa abo ngo babifungwa z'intambara. Amaherezo se ukabona ko bizageza amaherezo nuko ari umuryango mpuzamahanga utabyumva se ntacyo bahereza agaciro. Yes, M23 ikwereka ko ari abakongomani batagomba kwica abandi bakongomani, ko batagomba kugiramo nabi abandi bakongomani. Nicyo kintu kigaragaza cyane, ariko imiryango mpuzamahanga babyemera batabyemera ibikorwa byo birigaragaza. Ibikorwa birigaragaza, ariko niba imyanzuro hagiye hasohoka imyanzuro n'ubundi yo kwirengagiza, buriya habaho na M23 wa mugani wa Corneille Nanga, habaho umwanzuro ufatwa nawe ushobora kuba wababaza leta nayo ikaba yagira ibyo ihindura mu myumvire yayo. Wenda twe gutinda wenda ku bijyanye n'ubusesenguzi kuri ibi ngibi, duhite dusimbukira hari indi nkuru iri guturuka muri Kivu y'Amajyepfo n'ubundi ingezeho mu kanya, ivuga ko M23 yagerageje gufata bamwe mu bakuperi de route cyangwa se ni amabandi n'ubundi. Twari dusa nkaho tugiye kugaruka kuri biriya bitaro mbere y'uko wenda iyo operasiyo y'ibitaro tuyigarukaho. Ni ba Wazalendo bari muri axe ya Kanyola murabizi ni muri teritori ya Warungu muri sheferi ya Ngweshe. Uri gukomeza uri kwerekeza muri Nzibira, Kanyola werekeza Nzibira muri Warungu, hagati ya Kanyola na Nzibira umungumu nimo M23 igarukiye. M23 ntabwo irafata Nzibira, kandi mwabantu mwe Nzibira kuva mu mujyi wa Bukavu aho bita ku essence ukugera Nzibira ushobora kuba ugiye ibirometero 80 hafi na 5, kuko hariya imihanda yaho nubwo atari kaburimbo ariko iri nimero kilometrage ni 80 n'ibindi. Rero bari hagati ya Nzibira na Kanyola, urumva kuva Bukavu muri teritori ya Warungu kugera Nzibira ni mu ntangiriro ya Shabunda aho baherereye. Ahangaha bahafashe ngo abakuperi de route bageze muri 6 nkuko bitangazwa, ngo ariko kandi Guverineri Patrick Busubwangwi uyu nguyu niwe wasimbuye Emmanuel Birato, akaba yaboneyeho ndetse no abo bakuperi de route bari bambuye za oro. M23 ibintu ukora yuko mu by'ukuri ari ntashyikirwa, baba mabandi bari basahuye abantu za oro zari ziturutse za Kamituga. Busubwangwi bakimara kuzimugeza basigaye mu 23 babafashe barabajyana ku guverinora y'amabandi na za oro, baranje barazifata zereza guverineri. Ba bantu basahuwe ku munsi wa none nibwo yafashe za oro aziremetera ba nyirazo. Ibiro bingahe? Ntabwo bavuze ni 2 kilo
2 kilos d'or volé par ces malfrats. Ni Urumva? ni nyinshi. Umukongomani wo kukwemera gupfa kuguha ibiro 2 Ibiro bya bibiri oro. bya oro. Bijyanye Gisegeti ntabwo yabigusubiza. Wasanga ari byo yahaye Muhozi cyagiye hari. Yego, abantu ngo donc none hari indi nkuru ivuga ko imiryango itari ya leta muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahagurutse iri kwamagana igikorwa cyakoze n'abasirikari barenga 100 bo mu mutwe urinda umukuru w'igihugu abajiyeri. Bitwikiriye ijoro Bajya kwa Kabila. bajya muri famu ya Joseph Kabila iherereye ahitwa Kashamata i Lubumbashi, ikaba umutungo munini wiwe. Amakuru avuga ko abasirikari bazwi nk'abajepe cyangwa abagade presidentiel bagiye kuri uyu mutungo wa Joseph Kabila mu ijoro ryo kuri tariki 14 z'ukwezi kwa karindwi, bari mu modoka za gisirikare n'amakamyo menshi. Ibyo bintu sinzi niba twarabivuze ariko twarabibonye dusa n'ababivuzeho twitambukira. Ubundi bakirukana abashinzwe kurinda umutekano n'abakozi baho ngaho. Ni igikorwa cyamaganye n'imiryango itari iya leta iharanira uburenganzira bwa muntu, aho umuryango witwa Justicia Asbel watangaje ko ibi byakozwe bihabanye n'amategeko. Timothée Mbuya, perezida w'uyu muryango, yagize ati kugeza ubu nta rubanza rwigeze rucirwa uwabaye perezida Joseph Kabila. Kubw'iyo mpamvu turibaza ubuyobozi bwabo bwatanze itegeko ryo kuvogera uyu mutungo bwite ndetse n'impamvu yihishe inyuma y'iki gikorwa. Uyu muryango Justicia Asbel kandi uranenga uburyo inzego za leta zaruciye zikarumira kuri iki gikorwa, unasaba ko hatangwa umucyo kuri icyo. Mbuya akomeje agira ati ibyabereye Kashamata birakomeye, ni igikorwa cyakozwe mu buryo bwa gisirikari, cyacuriwe umugambi kandi gikorwa nta tegeko gishingiyeho. Biriya rero bishobora guteza akaga mu gihugu kivuga ko kigendera ku mategeko. Kugeza ubu nta rwego yaba urwa gisirikare cyangwa urwa gisivile Repubulika ya Demokarasi ya Kongo urabyinjiramo. Nyine bagiye muri iyo mitingo bari. Joseph Kabila wabaye perezida w'igihugu imyaka 18, ashinzwe gufatanya na 23 alias Fleuve Congo, umutwe urwanya ubutegetsi bwa Kinshasa. Angaha urabona ko bikomeje n'umundi kwibasira ibijyanye n'imitungo. Kandi nibuka ko bwana Macacari ejo bundi nabonye hari itegeko, niba ari amategeko sinzi, ni ibintu byo nabonye mama 23 yasohoye igenda ivuga yuko donc hari ibintu bigomba kubahirizwa n'ubundi. Hano bakavuga ngo mama 23 ngo ntizasubira inyuma. Icyo ni ikintu cya mbere ngo ive mu mujyi wa Bukavu no mu mujyi wa Goma. Hano bakavuga ko mama 23 bahora bavuga ngo cantonnement, ahubwo mama 23 igisirikare cyaho cya Armée Révolutionnaire Congolaise aricyo kigomba gufata FRDC gigafata Wazalendo bakabashyira muri Armée Révolutionnaire Congolaise kuko nicyo gisirikare. Noneho bakabavana muri buriya bunyamaswa buriya bujura n'ububandi bakabinjiza. Bakavuga ko bashaka kugira ngo bano bose imitungo yabo biriya byo Costa Mutamba yagiye avuga afatira n'ibiki bose bafatira imitungo abayifite. Yego, zirazamanda n'ibiki byarekuga abantu bari muri mama 23 aribo na Joseph Kabila nawe ni mwareka tubifate gutyo kuko ariko niko tubifata kuko ari mu gice cy'imama 23 ariko ari he kuko no mu masezerano ya Doha aho tuze kwirinda guhita tuvuga ko ari muri mama 23 ko no mu masezerano ya Doha ntabwo warimo. So usanga hari revendication za AFC mu 23 ko Kabila wenda yaje nyuma, niba arimo cyangwa niba atarimo hirinzwe byinshi mu by'ukuri kugira igitangazwa kuri Kabila. Ariko ari mu gice kiriye gikontorwa nande na mama 23. Ni ukuvuga ngo yaranemeza ko arimo rero, ariko ntabwo wahita ubyemeza kuko nagira abarinzi kugeza amagingo yanga umutekano urinzwe nande. Impamvu ngewe buriya ngewe ndi umuntu
uvuga ibintu biba bifite wenda bishobora no kugira ireme kugira ngo wenda n'udukurikira byumve. Kabila ari muri access control na M23 arindiwe umutekano na M23 nk'undi muturage wese w'umukongomani uri muri access muri zone libere. So bishatse kuvuga ko ntabwo ntituvuge ko 100% abaturage bari aho M23 yafashe ndetse na Colonel Nanga yaravuze ati Kabila ameze nk'undi mukongomani uwo ari we wese uri ahantu M23 ikontrol cyangwa waba uri hanze wakenera kuza ahantu hatekanye kuko ahantu hadatekanye ari aho FRDC control. Ariko se reka tumufate nk'umuturage usanzwe. Yes, reka nayo ndeka mufate nk'umuturage usanzwe. Arindiwe umutekano na baba security abandi bapasinze. Njye byo ntago ndi bubijemo. Njye ubwo muri ubwo buryo nirinze guhita ngira icyo mwita kuko bakubwiye ngo ari muri M23 bahita bakubaza ngo ari muri M23 handi wari president w'igihugu cye. None so wari president none uriya ni umuntu ufite honor sibyo uriya afite immunité nubwo Kinshasa ngo bagiye kumukura. Reka tubyemere kandi ari mu gihugu yayoboye imyaka 18 ndabyemerera kurindirwa umutekano tena akaza ngiye mwita nka pere wa demokrasi kuko atanze ubutegetsi nta gahato. Nta byiza bye Bemba we buriya ngewe muvuze neza mpita nibuka ibyo yadukoreye nawe nta byiza bye nubwo ari ahangaha uko ariho hose nta nubwo nyine ni kwa kundi muri politike bavuga ko nta mwanzi nta n'umukunzi kubera ko igihe kigeze buriya nta byiza bye nge sinamukunda ngewe n'uwari kunshyira buriya tuba tubizi man tuba tuzi ibintu abasore barashwe ejo bundi 2013 ni bake nawe yafashe imbunda ndamwibuka ari kumwe na Mamadou amagambo yavuze se turayayobewe arega nyine politike byita ngo ibintu bisa no gusonerana nyine gusonerana ariko nkubwije ukuri ko wenda ntago turirinda kwinjira cyane muri biriya bya politike ngo tugiremo gusa agizwe icyo agira cyo agirwa cyo muri M23 ntago ari FC yakongera kuba AFC cyane ndabikubwiye ntago ari kibayeho ubwo byahita yihindura ikindi kintu wenda byo turirinda kubijyamo reka tubyihorere uko nawe araducanga ngiye wundi nakomeje kubivuga nkavuga ati wenda azanye amafaranga hari icyo azafasha kandi noneho abonye ko kuko niwe wabaye uwa mbere niwe nkorokoro bino bibazo byabaye niwe wabizanye ira ni diru iri international diru ya Kabila burane diru ya Kabila ntitukayigire diru ya AFC gusa ni diru international ariko yarahunze nawe ni impunzi yavuye muri Kinshasa ibyo dushobora kuba turi kuvuga ngo ariguma wenda n'uyu munsi atari wenda yibereye muri Tanzania cyangwa n'ahandi muri Tanzania bamwereka muri Tanzania bamwereka uriya mugore se uyoboye ko ashyigikiye nani Gisegeti bariya politike ni politike bwana mace cyane reka manze navuga kuri kano kantu turasoza kuko n'iminota turasoza nani guverineri militaire wo mu buhungiro Nord Kivu General Major Evariste Somo Kakure yatangije nawe gukoresha umuhanda uhuza umuhanda mpuzamipaka Kasindi Rubiriha muri territoire ya Beni n'ibyo yatangaje donc yabifunguye kuri uyu wa kabiri ku itariki 16 z'ukwezi kwa karindwi 2025 yavuze ko route nationale nimero ya 4 igomba axe Beni Kasindi Beni Butembo ugomba gutangira no ugatangirwa gukorwa ni nyuma yo kugira ishari y'ibyo 2023 no yatangije gukora umuhanda Sake Warikare Sake Kichanga Mweso Kanyabayonga Sake Sidikivu iyo ni imihanda iri gukorwa na 2023 baravuga ati nta kuntu abandi twita ngo nabarebere bakora imihanda ibikorwa by'amajyambere imihanda twebwe ngo tuberaho nabo baravuga ngo barabitangije baramacicari birumvikana wenda reka turaza kuba tuyagaruka kuko n'iminota iratujyanye dusoreze kuri uyu mujenerali wo bita General de Brigade Mugisa Muleka Joseph uyu nguyu ni wabaye komanda secteur opérationnel Sokora ya mbere yasimbuye uwo bita Nyembo Abdallah hariya n'ubundi muri Grand Nord muri Nyembo Abdallah ariko nawe manza bamunyanye kumuzirika oya Nyembo Abdallah ahubwo bamugize komanda region wa 31e region militaire muri Chopo yitwa ngo Mugisa Mule yitwa Mugisa Muleka Joseph ntabwo yitwaga Mugisha oya niko bigenda
niko biba bigomba kugenda, akazina ukagahindura kugira ngo urye kabiri, ariko byanga bikunze ugomba kuzamenyekana. Bemba reka dusohoze dushimira abakunzi bacu. Reka tubashimira abakunzi b'Intare Official, tubifuriza gukomeza kugubwa neza, ariko tunababwira abashaka ko ibikorwa byabo bimenyekana, nimuze ku Ntare Official dusange. Ngiye navuze nimero yanjye 078982588830. Niyo nimero yanjye kabisa. Hari n'abantu benshi bari barambuze, barakubuze, ariko ntekereza ko iyo nimero bayumvise, mushobora kumukontakta mukamuvugisha, hanyuma ibintu bikagenda neza cyane. Tubashimire rero kuba twabanye muri aya makuru, hanyuma amakuru yacu yo nakagaruka. Bye bye.